mbese kubana mu rushako nk'umugore n'umugabo biroroshye ni ikibazo nayo wansubize cyangwa ukisubize ariko reka turebere hamwe ese koko biroroshye mibanire y'abantu bahuye bakuze bahuye bafite imyaka mikuru batigeze bareranwa batigeze bamenyana mbere mu by'ukuri kubana ubuzima bwabo bwose ubuziraherezo biroroshye ibi bintu igisubizo kiravuga ngo hari ibintu nabahitemo birindwi umwuka wera yampishuriye bishobora gutuma buno buzima bw'imibanire y'abashakanye bworoha bitari ibi rero burakomera shalom shalom bakunzi bacu shalom shalom ndabakiriye muri studio za isanamitima bakunzi bacu ku isi yose yose imana ibagire neza imana iba umugisha uwiteka imana abishimire munyemerere rero twubaha imana duce bugufi dusenge mbere y'uko twinjira muri topic yacu cyangwa mu nyigisho zacu data mwiza ndagushimiye imana yacu imana nkuru imana yaremye isi n'ijuru icyubahiro n'ikikugarurirwe tugushimiye neza n'ubuntu bwinshi tugirira mwami uko bukeye n'uko bwije tugushimiye ko ukitwongereye iminsi yo kubaho mwami turagushima ndakwinginze mwami ngo umwuka wawe wera aganze ategeke ayobore ururimi rwanjye ayobore amagambo yanjye ayobore ubwenge bwanjye kugira ngo inyigisho mwami unyujijemo zibera umugisha zibera igisubizo zibera amahoro zibera ibyiringiro abanyumva ku isi yose urakoze uwiteka imana yuko ubyumvise kandi ubikoze kandi ari wowe wabiteguye ni mu izina rya yesu kristo amen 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 shalom ntago nzahwema kubashimira bakunzi bacu mbere yuko mvuga ikindi mbanza gusenga nkakurikizaho kubashimira ndabizi iyi monde dukoreramo ya YouTube benshi bahita ku mihanda ntago biba byoroshye pe nabonye ari isi y'abantu bakunda ibigezweho komedi utuntu dusetsa bigaragaza ko isi nyine nta mahoro arimo buri muntu wese abashaka icyatuma yimahoro neza ariko ndagira ngo mbabwire ngo amahoro ahoraho atangwa na Kristo amahoro ahoraho atangwa n'Imana ibi mahoro neza wabireba aka kanya ariko mu kandi kanya ukabuguza amahoro hari droga abantu bajyamo bakidroga kugira ngo bagire amahoro ibyo ni iby'akanya gato nshuti yanjye uraryama ukabyuka n'ubundi usanga bya bintu bishinyitse bigutegereje ariko ibyishimo bihoraho nayibonye mu Mana ibyishimo bihoraho amahoro ahoraho nayabonye muri Kristo gusa honyine niwe buhungiro bwacu wabyemera utabyemera niko bimeze rero kanihute aho ngaho icyo nashaka kuvuga ni uko zino nyigisho zifitiye benshi umumaro zitanga amahoro ahoraho zitanga ubuzima zitanga ubugingo buhoraho ntabwo abantu benshi bazitabira niyo afunguye akabona ni topiki ivuga ku by'Imana arongera akabicaho akagenda akigira ku bindi ariko mu by'ukuri icyiza icy'agaciro igihenze ni iki no kumva ijambo ry'Imana kandi ukaryizera kandi ukaryemera nibwo uzabona amahoro ahoraho reka mbabwire topic y'uyu munsi iravuga ngo mbese kubana mu rushako nk'umugore n'umugabo biroroshye
ni ikibazo nawe wansubize cyangwa ukisubize ariko reka turebere hamwe ese koko biroroshye imibanire y'abantu bahuye bakuze bahuye bafite imyaka mikuru batigeze bareranwa batigeze bamenyana mbere mu by'ukuri kubana ubuzima bwabo bwose ubuziraherezo biroroshye ibi bintu igisubizo kiravuga ngo ntago byoroshye ariko mu by'ukuri nubwo bitoroshye ariko birashoboka ko byakoroha sinzi aka kantu niba mukumva ntibyoroshye abantu kubana bakuze kandi bakabana ubuzima bwabo bwose ubuziraherezo the rest of their life ntabwo ari ibintu byoroshye ariko birashoboka ko abantu babiri babyoroshye ntabwo byikora kugira ngo byorohe ariko abantu babiri nibo bafite igisubizo muri bo ese byagenda gute kugira ngo abantu babane neza kandi imibanire yabo ibanezeze mu buzima bwabo bwose kuko na karamata ntimwenda gutandukana Bibiliya irambwira ngo muzatandukanywa nuko muvuye kuri iyi si kereka nimwitandukanye kubera nyine kamere zanyu zidashobotse zidahuye kandi mutashatse kureka reka turebe ijambo ry'Imana ukuntu rivuga Abakorinto ba mbere ibice 13 aravuga ngo duhere ku murongo wa kane n'uwa karindwi kugeza kwa karindwi muzakisomere ni icyanditswe cyiza kivuga ku rukundo haravuga ngo urukundo rurihangana cyo ni icya mbere rukagira neza cyo ni icya kabiri urukundo ntirugira ishyari cyo ni icya gatatu urukundo ntirwirarira cyo ni icya kane ntirwihimbaza hanyuma ku murongo wa gatanu ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku muntu urwo ni urukundo rwa rundi rw'abahuje ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri urukundo ku murongo wa karindwi niho wanezeza cyane urukundo rubabarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose amen mu by'ukuri ikintu tuzi twese kiri komone ni uko umusore n'inkumi bagitangira guteretana bagitangira gusabana urukundo bahuzwa n'urukundo nyine baravuga ngo yansabye urukundo ndarumuha ikintu kibahuza ni urukundo hanyuma mwumvise definition y'urukundo abantu rero bagiye bakurikiza ibiri muri iki cyanditswe ntabwo bashobora kunanirwa kubana amahoro kubana kwabo bizoroha niba rwose mana yanjye nimushaka abashakanye abagiriwe umugisha wo kubana abakiri kumwe mu rugo nushaka uza practicing bino bintu biri muri iki cyanditswe Abakorinto ba mbere ibice 13 ntushaka kubana n'umuntu udashobora kumwihanganira ntushaka kubana n'umuntu udashobora kumubabarira aramutse agukoshereje ntushaka kubana n'umuntu ubuziraherezo umwirariraho bibiliya iratubwiye ngo ntirwirarire
ngo kandi ngo ntirwishimira ikibi cy'undi muntu ngo rubabarira byose rwihanganira byose rwizera byose. Ntushobora kubana n'umuntu utamwizera. Hari ibintu nabahitiyemo birindwi umwuka wera yampishuriye bishobora gutuma buno buzima bw'imibanire y'abashakanye bworoha. Bitari ibi rero burakomera. Ni byinshi ariko njye natoranyije birindwi kandi biri no muri iri jambo ry'Imana nk'uko mwabyumvise. Icya mbere ni ugusenga. Ushaka kuba unkurikirana utajya usenga. Ariko niba wubaha Imana, niba utinya Imana, niba wemera ko Imana nyir'ijuru ibaho, jya uyibwira ukuri kose, uyisabe kukubakira. Uyisabe imbaraga zo kubana n'umuntu mutonsi ibere rimwe, mutakuranye, mwahuye mukuze. Izaguha imbaraga zo gupracticinga bino byose biri mu ijambo ryayo. Gusenga ni cyo kintu cya mbere cyubaka urugo kuko umushinga w'urugo ni uw'Imana rero nta kintu ushobora gukora udahamagaye nyiri umushinga ngo abigufashemo. Uyu ni umushinga watangijwe n'Imana muri Edeni. Ni umushinga watangijwe n'Imana ikiremwa umuntu. Ni proje y'Imana. Rero mu gihe utiyambaje nyiri proje, ntabwo iyi proje yo kubana n'uwo mwashakanye mudahuje amaraso, mudahuje buri kintu tu wabishobora udasabye Imana. Niba wubatse urugo udasenga utizera Imana, niho usanga byagucanze, niho usanga byagukomeranye. Ariko iyo usenga, icya mbere ubona imbaraga zo kwihanganira uwo mubana no kwihanganira n'ibindi bintu byose muri rusange. Ariko ubu turi ku by'urushaho. Iyo usenga niho ubona imbaraga zo gutsinda kamere uburakari, guhutiraho nk'uko ijambo ry'Imana rivuze, reaction ziri hayi, gusubiza uko ushaka ugakomeretsa mugenzi wawe. Ijambo burya wasohoye, Abanyarwanda baravuga ngo wakarenze umuntu wakarushya ihamagara. Ushobora kuvugira mu mujinya ugakomeretsa umuntu urukundo rugakama akajya kureba nk'umwicanyi. Rero iyo usenga Imana iguha control mu byo uvuga, ukabivuga wabanje kubiyungurura kugira ngo ubane n'uwo mubana amahoro. Icya kabiri ni ukugira ibyo ureka kugira ngo ubane n'umugore n'umugabo muri iyi si mu buzima bw'ubuziraherezo. Ugomba kugira ibyo urekura ukabireka kubwa mugenzi wawe, ibyo yanga ukagerageza gutera intambwe zo kubyanga, ibyo akunda nawe ukagerageza gushaka imbaraga zo kuba ari byo ukora kenshi, ibimunezeza, ibimushimisha. Ukagira ibyo urekura muri kamere zawe, mu myitwarire yawe, uko witwara guri umwe, uko witegekaga, uko wumva ibintu. Ntutekereze ko ariko bizakomeza. Hari umuntu uje mu buzima bwawe mugiye kubana ubuziraherezo, ntago amatwara yawe uko wabagaho, ariko bizakomeza. Hari ibintu ugomba kurekura, inshuti mbi, ibigare, iby'ubwana, iby'ubusore, iby'ubuto, byose ukabireka kuko uba winjiye mu mushinga ukomeye wo kubaka urugo mu nshingano zikomeye zo kubahwa, zo gutinya, zo kwitwararika. Hari ibintu ugomba kureka kugira ngo ubane na mugenzi wawe kandi imibanire yanyu yorohe. Kandi bizoroha pe hejuru y'izi nama zose. Ikindi cya gatatu, kwihangana. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo urugo ntago ari inshingano yoroshye. Urugo ntago ari umukino. Urugo buri kintu cyose kirakugerageza, buri kintu cyose kiza ari we gishaka, yaba imiryango ushatsemo cyangwa ushatswemo,
yaba ababana dukoresha mu rugo, yaba gutwita no kubyara, yaba kurera, yaba gushaka ubushobozi bw'ibitunga urugo. Ibyo byose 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 utihangana, utagira umutima wo kwihangana, ntago rwose mu by'ukuri urugo warushobora. Gusenga nibyo bitanga kwihangana. Mwibuke mu ijambo ry'Imana urukundo definition, mwayumvise definition y'urukundo. Rero utihangana ntago wabana n'umuntu ubuziraherezo, ntago wakwihanganira ibyo mu rugo kuko ni byinshi. Guca bugufi. Udaca bugufi, inshuti yanjye, muvandimwe, mwene data, udaca bugufi ngo ucire bugufi uwo mubana, ucire bugufi umugabo wawe, ucire bugufi umugore wawe, worohe mu mutima, we kwikakaza, ntushobora kubana n'umuntu amahoro. Ntago urugo rworoha, ntago ubuzima bw'urugo bworoha. Ugomba guca bugufi aho wakosheje ukavuga sorry, ubuzima bugakomeza. Yego. Aha. Communication. Urugo mutagirana ibiganiro, mutagira igihe cyo kuganira, umwe adoginga undi, undi adaha umwanya undi, mudakora follow up y'urugo rwanyu, mutareba aho mwabyiciye ngo mubikosore, muticara ngo mucommunicating aho umwe yakosheje undi amusaba imbabazi kandi n'undi azimuye. Ntabwo rwose urugo rushaka koroha, ntabwo imibanire ishaka koroha. Ibi ni ibintu mu gusenga usaba Imana ikabiguha. Cya gatandatu, kwemera inama z'abandi. Inshuti yanjye, wowe unkurikirana, niba utemera inama za buri muntu wese, ntiwemera inama z'abakuru, ntiwemera inama z'abanyabwenge, ntiwemera inama z'abashumba, abapasiteri, abakuyoboye, ntabwo ushobora gushobora urugo. Imibanire yawe n'uwo mwashakanye ntago izoroha. Reka twumve ikindi. Wibuke yuko umuhanga wa mbere ku isi ubaho ni uwemera inama z'abandi, ni uwemera inama nziza kandi akazishyira mu bikorwa. Icya nyuma cyanjye atari cyo cya nyuma mu buzima busanzwe, hari n'ibindi ariko ibi ngibi ubishoboye byagufasha. Kubabarira. Urukundo rurababarira, my friend. Urukundo rutababarira ntago ari urukundo. Ugomba kwiga kubabarira, ugomba kwiga gutanga imbabazi mu mutima wawe no mu bugingo bwa, ukababara n'umuntu ataragusaba imbabazi, noneho yagusaba imbabazi bikaba akarusho, noneho ugasaba n'imbabazi nawe ariko. Kubabarira no gusaba imbabazi, ibyo bintu bizakubera umurunga w'amahoro mu rugo rwawe. Uzaryama usinzire, uzaruhuka, uzabana n'uwo mwashakanye amahoro. Ibi bintu birindwi nubikora kandi ukitoza, ugapracticinga ijambo ry'Imana, niba koko warakunze ugahitamo umuntu ku isi yose ukamwemera, ukamuha urukundo, kora nk'uko ijambo ry'Imana rivuze mu Bakorinto ba mbere ibice 13. Kandi ibi bintu birindwi nkubwiye ni ingenzi, bizaguha amahoro, bizaguha umutekano, bizaguha guhora ukundanye, wishimanye, unezeranywe n'uwo mwashakanye. N'uyu munsi nta mazi ararenga inkombe. N'uyu munsi wabipracticinga, n'uyu munsi wabikora, ntuvuge ngo bigeza, uyu munsi mwabigarura bikongera bikaba bizima. Imana ibahe umugisha, Imana ibishimire. Nakagaruka inama za makwine mu nyemerere dusoze dushima Imana. Mwami wera wa Isirayeli, turagushimye kubw'umwuka wawe w'ubwenge uduhaye muri iki gihe, kugira ngo mwami imiryango ibe muzima, ingo zibe nzima, mwami urukundo rugumeho, rwogere data wa twese wo mu ijuru, cyane ko
utubwiye definition cyangwa ubusobanuro bw'urukundo. Ha imbaraga buri muntu wese ufite inzara n'inyota, umwami yo kubaka urugo rwe kugira ngo umwami akore nk'uko ijambo ryawe rivuga, aba mahoro agira amahoro, ndetse data azabona ikamba ry'urugo rwe yaharaniye yarwaniye ishyaka. Urakoze Uwiteka Imana, ni mu izina rya Yesu. Amen.